Dizera ko mumeze fresh cyane mwese abakunzi ba BTN TV nkuko mubizi nyine urabimenyereye ko tugenda tuganira n'abantu b'ibyamamare bagiye batandukanye bakatubwira ku mishinga yabo igiye itandukanye ndetse nibyo bateganya niyo mpamvu kuri uyu munsi murabona ndi kumwe n'umwe mu bakobwa batoroshye bamaze igihe muri iyi game ni umuraperi kazi ntabwo muvuga ko ari umuntu mukuru nawe reka atangira twibwira ubundi twikomereze ikiganiro cyacu nitwa The Queen The Queen ubwo ndizera ko abantu bakurikiranye showbiz The Queen nta kuntu baba batamuzi ariko banza twiyibutse kwanza ho gatoya nyine kwa kundi ukora mu mihogo yes inshashi Oh, it's okay. I'll be okay. Hope to see you again. Oh, when you but you left me. Yeah, mpamvu navuze ngo duhere ku ndirimbo nshyashya nuko ari yo mishinga uheruka vuba hari haciyemo igihe abantu batakubona muri game ubundi banze tubwire ibyo byagenze gute ibingibi nabikoze kera nabikoze guturutsa mu 2010 nyine nk'uko bizi twariganaga bisutuma babimenya ibyembabarira neze ko twiganye twabyinanaga biriya byatubagamo kuva kera ntimukabyanga ariko kuko ntabwo byanga ahubwo bari kuza kubimenya nyuma twari kubabwira nyuma twariganaga mu hakane aho nize muri secondary ayiwe utwigisha kiragiye rero byari ikindi urabizi ko twarangije secondary nabitangiye nako turi mu wa gatandatu biranga mbu mu mama kidukana bawe mu mama ndagenda mfata isuka ngo umuhinzi mworozi ariko pasitamu cyangwa se abakobwa bose bakora hipo gutinyuka iki kibuga ukaza muri aka uri umukobwa twari twiyemeje kandi nta kintu na kimwe twari twesipekitinze kintu gutanga ntabwo twari tuzi ko tugomba hari aho baduha amafaranga hari aho batwakira muri sosiyete twabikoraga kubera ko tubikunze but for now umubyeyi mubwa ashobora kubona umwana we afite imyaka itanu talent yo kuririmba akamushyiramo amafaranga ye muri studio akamwigisha muzi agakura kumujyana ku muriro akiga akabona kuko Thank you.